Hey guys. Muraho neza, mumeze mute? Yana dukora. Tumeze neza, turashima Allah. Subuhan wa taba. Siko bavuga? Ndabya bintu bapfungiye n'ibyo ngifite. Abi. Eh, tumeze neza mwe mumeze gute? Twebwe tura. Ririmbira Sharana. Tuyu, tuyu, tuyu. Birthday boy. Turi kwae. Nakwandagaje ariko nakwihanganiye sinagushyira ku Instagram. Ah, ngendagataho ariko. Chogoza. Ibeshe nchogoza. Nchogoza nyine. Vuga ngo su. Ibeshe. Do telefone yawe yayizanye. Ngiye hano. Vuga ngo su. Ite ngo tsa. Afashe telefone njye nta video yanjye ufite y'ubugoryi nari yagusubije ya indi narakaye ko nari narakaye se yansubije mu ki ngo umwana wa mama wacu mukayirera none se mumeze mute tsunze ese shema umeze ute nta kintu ngo yarayicaye Jambo yamushutse akora ngo ikawa arayinywa arayicaye biratanduka Shema ninde wagwaye gifite uno munsi bagwaye iki niki Shema Shema ko twari kumwe abo niki njye nkuzanire njye nakuzaniye gahore tuyu tuyu mvuye mu kiganiro ari kumwangurira umwana niba nde wagwaye gifite Shema niba nde wagwaye gifite Atari njyewe ndagushimiye dore singiye gufite namuzaniye singiye nshimira urakoze cyane imana iguhe umugisha aho wavanye imana uragahora n'inka n'amata Wameze icyatsi urazirya birimo twana batekeye hamagara na dine hanze abiguhe cyangwa nawe byiye wowe urishonje ngaho itemo nawe nuko Shema ngiye ngwaye gift naje nana karonze nubwo Shema twatetse inyama niyo gift twaguhaye ndagira ko ari ku nsako kanzeho na utungutu twarashize nitwa ni sakoshi najyanye abana ku ishuri nyifite kuko utudusaba batatu tujyana ku ishuri baranga ngo ntitubabikire mu isakoshi kubera iki batatujyana ababikira batubambura ntabwo byemewe hari amasaha yemewe teko ari wo muri primaire nabwo bari kuyiga nyine bazi kuyabara kujya batiratishanyo ibintu by'imyiratishanyo big no joyeux anniversaire Shema joyeux anniversaire aussi happy birthday to you hanyuma mfite message yawe hano bampaye nyigusomere cyangwa nyihorere nyigusomere cyangwa nyihorere gupfa gusoma mpfa gusoma Shema nyipfe mpfe n'amafaranga wa cyana Shema ipfe ngaho nyumvira mbabwire kanza njye yewe nzane iyindi binyuze ariko se wowe ugira ingendo nk'izi pasi shawe Shema yatemeye ikiganiro ngwino twicaremo hagati ukaruka wibeshye wambaye ishati na t-shirt ngwino ujya ukuremo kimwe urambeshyerera umwana ahubwo wamuteruye kubera ari munini ibiro birakuganza urarushye Shema ngo nigaza akiri umwana wawe ndarushye ndarushye yoboye mbega icyana ujya umurera se wabivuze se cyangwa ujya umushyira muri kariya kantu Saddam Saddam Hussein
Umiwe. Nanjye nuko. Josette afite ingendo nk'izifasha. Kandi ndi mu kiganiro. Kambe ndeba. Urakeka ari iki Shema? Oya ntabwo nshaka iyi ngiyi. Ndashaka. Amacupa ni. Umunsi ko zashize. Erike. Shema amaze kuzimwa. Ni muri saro yumvishe. Kibazo muri urugo ntago bazi guhisha no kubika. Itu. Tema happy birthday. To you. Gaya ungu nufata gift za. Nufata gift za. No setting. Oya, ya yirebesheje hano nico kibazo. Izamure. Ngaho ngwino ureba kutari. Okay, njye kureba shaka. Ureta wicaye hari ifata yicaye hari. Nyine agenda uyifate wicaye hari. Njye hari. Shema ngwino. Mu bintu ukunda. Ukunda pome. Ukunda mitsingi. N'inyama kandi hano zirahari. Ndashaka kuzana inyama nanjye nahagurutse cyane. Mu kaboro. Nagenda zizanire. Nuse wahagurutse. Ngo ashaka inyama zibizije gusa ngo nani. Uratwite se? Iyi ni zo. Ni inkoko batetse. Ntabwo zibijije? Ntabwo zibijije zasanze. Aragaruka. Ngwino ubanze ufate. Ubaye ngo no? Twagomba kumukorera prank. Gute nawe rero wihuta muwayobe. Nuse nzwa mukorera prank gute. Nuse ko nandi kazi ufite. Ngo tumuhe kazi itarimo ikintu. Ahubwo mvuga ngo. Shaini yazi. Ubeshya ko? Aho uragize ubunyobwe. Mere se ko witsimbye. Yitsimbye hano. Ngwino wicara hano. Ndimo rata. Atwaye ikazi bintu byibare. Twamuhaye ikazi yanditse. Hei, ndukuye muri firigo. Twadushyizemo izikonje. Dusama ahita zikuzimanira zose. Ntashaka kumwica. Wabonye ikazi atangiye kugaba. Wanywe. Wandetse jye ngo byeri ngo mitsinde. Yowe, Shema. Shema arakora. Hari umuntu. Shema. Hari umuntu uzi neza kukunda Air Force. Neza cyane. Push. Ukunda Air Force niwe watumye. Kandi nakubwiye ngo yakwa dusanga kubyemera. Yitwa Tante, aba muri Canada. Arakubeshya. Noneho. Yanambwiye ngo ngutema. Yakuguriye Air Force akubwira ngo ngutema. Bakira. Ndaza kumutera umuntu atari kubona Shema. Namwana. Ariko Shema numva nakwerekana inkweto. Dungaho nyumvira. Sawa. Ibaze ko iyo nkweto nayatse cyane inose kikayinyima. None se twa kwa mugamba, ntose ko twe twagambanye, yari kuyigwa nka mwica. Nose na gukura yinda ya fose nziza. Imwatse imeze gutyo inose arayinyima. Eh, tebyeze nyine cyangwa tanta banze akwemeze. Nose nari bugenze gute? Ubwo byari bugenze gute? Umucanze nageze anyo dafite. Aho nuko naro ari ni inose ayigaye. Nasa nyine narayimwatse arayinyima. Umuntu uzukuru namwinginze wese ndaje mwereke message. Namwinginga ati mbabarira mwiyo. Twaburanye ngo nagwambara 40. Turaburana umuhenerezo. Ninde wambara 40? Wowe. Ntabwo wambara 40. Wambara kangahe? 38. Ato. Wese. Arabeshya. Yambara inkweto itamukwira kujya agenda do. Ariko barangwa rero ko azajya kubita. Akubita bakwakora. Urabona itagukwiriye? Byarangiye. Siyo.
Siyo. Katwumvinde. Inkweto. Nane cyane cyaje ruko ashama bayabaye yabaye kamabere. Namasorogisa. Ibindi byo byerekana bishaka cyangwa rero. Rabyo yerekana. Nase message ayibonye cyangwa ayihoreye. Message ayibonye cyangwa amenye ibindi. Kuno yambara inkweto akoshema. Irago kwirase. Bari kwiru. Cema. Rekandeba. Irago kwirase cyangwa tuyimusubize ayiyambarire. Afite yindi meze nk'iyi ngizi. Ayo. Kandi narayimatswa yindi. None se yari kwiguha nkamwica. Kacire. Na murasa ariko. Yesu. Ariruka none arahagi. Ure dore ubwo yabonye FOC na Misingi na Pome. Urukundo rwe rwaranira. Wa amanza rakatse. Fa munze. Ikuye hese. Dakumen. Umva se ibi bindi se tubisubiza yo. Message se wayibonye? Ntabwo nari nayireba telefone yanjye se nzayireba. Reba ngiriya ahantu iryamye. Ngaho nyumvira. Ngaho twaranembye. Rema mpaye byeri. Nana, so kuidekora hana se nuko yimpe nyine. Buyimpaye mu bijyanye no. Ese ninde waguze ninde waguze ayo magye? Nitwebwe. Nimwe? Gusa muruva mufite ubwenge man. Kubera iki? Ikese. Ikese ni. Ubundi se ntumaze kumbwira ko ikese inywa umwo ujoro arimo kayimara. Isuzumye sanga ikese nshobora kuyinywa. None z'ukurumba hari bya nakubashije ahubwo reka dukore wa mushinga wapi uwe mushinga se ari mushinga ya panze na mengaza mu bako ari kuzakora amaze kubyara shema ameze nka abantu bafite 10 byabo kuri gitano cyakaba afite imishinga nk'icyakano ndahita ngurike batuza ndagita amababi abavandimwe banye buje utariye biri se wa mukobwa se wa mukobwa wabimubwiye Byaba ari byiza kurushaho kuko ikiganiro urebye kirarangiye nicyo cyangenzaga nicyo cyatugenza mubaze duhaye ariko turazidekoye neza ko tutazimaze tukora shema ari kugabana wabona guhaye arumva ari nyinshi kandi ubona jambo nta nubwo ziri burare ndahita hano iyingiyi none wari uzi ko ari dekorasiyo ya hano ze niyo sikuri aniveseri yawe Sa, rero karabaye. Na waruzi ko ari yande? Ni waruzi ko ari yande? Nari nzi ko tuyishyira umuntu uza. Muri frigo? Oya. Mu modoka tugakora kwa kundi twari twaraye ipanga. Oya. Ndamwe tugiye mu bapana tuta mucunga twaje nawe turamutwara. Sibyo. Nakubwiye ngo abapasi tumenyana ariko. Urumva rero ukuntu ibintu bimeze? Ubwo nimbiye message ayibonye byari ibyo hanyuma rero taragarambye bamufara birya so kutabirebye nibitagukwira simbisubiza ikigali small media media smedia mura I don't know reba nyine bifite fitting itari nini oya ntago bingana n'intoza bifite fitting itari undi so jyambara ibintu bitoye Eva ipan. Ego. Sawe waruzo ye. Ntabwo ari njewe. Na nanze kuzana inuzo. Wari kumbaza. Tukubaza iki? Shema, ayo mayidu ufite ni yare. Tukubaza iki?
nyine wari kumbara iki ikize ukambwira nyine ukambaza ibintu byo bijyanye n'amasize ndayiza ahubwo nange wabikoze mbishaka kugira ngo iyo yari yanjye ntabwo yari yanga ameza gift yanjye munshirira icyo gishaka wari uzi ko ari yawe agari yawe shema nini yanjye ese wese twese yambara ya nkweto iyo se ni complete Aya mugira XXL bira harahantu nayibonye ejo asha umbwira ahantu wayikuye urashaka kuyigura oya ndashaka kugura ariko ndashaka no gushyiraho Jo Twins kuri valet eh nta valet za Jo Twins tufite I have to buy it bambwiye ni yawe mahane nuko mba ndiko kubeshya ndikugusaza ariko hari iri gukwira iyi ni iyanjye ariko hari iyawe igukwira nuko nagomba kuguha ibinini kugira ngo utishima buri munsi ujye ushyiramo n'akantu kakubabara bati irambabaje iyi vareze rwose si wabonye twanze n'ibishashi bibiri harimo iyawe harimo n'iyanjye Nanjye niko mbyumva. Abantu niciyaze. Barababajwe pe. Barababaye cyane. None se umva uriyumva ute kuri uyu munsi. Reka nyicuguse ku buryo nujya kwifungura. Shantari, tari, tari, nabyinisha na shantari, tari, tari. Shantari si umushoferi wanjye. Ntabwo mbese. Yavuze ko mubyinisha na shantari. Shema uriyumva ute kuri uyu munsi. Kamushyire mikoro. Agiye kuvuga uburezi nuvuga uburezi tuyo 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 Shema urimva utuno munsi nabi kubera iki ntabwo nasinziriye neza njamba yagushutse poli hanyuma ni ukubera iki upostinga umunsi rimwe mu mwaka mama wawe oya yamupostinze n'ejo bundi oya mama mupostinga kuri anniversary yanjye kuri anniversary ye no mu minsi yo gusoza umwaka nyuma ya noheli cyakuri noheli cyakuri bonane bitewe n'igihe nyine famiye yacu yahuye kubera iki kubera iki iyo minsi gusa ndashaka yanditse amagambo menshi kuri status ye kubera iki mama shema se tumutema ndamutama ramutama Shema mutem gwara muzengeje igise cyaye cyari kabutinda Oya Jye navutse neza mana komeza Ehe no kubera iki nsubiza Harya warumbajije Impamvu upostinga mama wawe no munsi ukamugira amagambo menshi Niki kintu wibutse niki kibigutera Mama wanjye mane ni umuntu urenze Ate nyine Nyine hari ibintu byinshi nekereza aba yaraciyemo aha mpinganze cunda muterura iminota ingahe si ibiri n'igice ujya kumunkuraho ndi kuvuga ngo iki iyo nyinjira hano mu nzu nkimubona mbigenzana ubuvuga ngo umwana ngo mumufata nabi ngo ajye kumundegera ngo reka mufate ngo murebe sahita sabarega ahita barega mufata iminota ibiri iyo minota ibiri mba ndambiwe mana bandambu noneho mpinga nzima naramubajije uyu mwana ko ndi kwicara akarira nahaguruka agaceceka nazengurutse hariya muri salo mva kuri miruwari ngera ku yindi iminota ibiri nari ndushye ndi kwahagira mpinga nzima arambwira ngo amara ijoro ryose ariko ameze tekereza noneho ngewe mama wanjye nta n'amashanyarazi yabaga y'icyo gihe twebwe tuvuga ni ibintu by'ibibuji byabaga byaka ijoro ryose kandi mu gitondo yabaga afite n'akazi mu gitondo ari bugende nka mu gitondo akansigana ndyamye ariko ntabwo yabaga yasinziriye yambaye za nkweto pe ndetse za siripa ko nazivuze umva mwana mama wanjye nuko nyine mukunda cyane tu amukunda cyane cyane ndamukunda pe ngaho ugiye ikintu mubwira uno munsi kandi ariwe ni amajyawe twinize
Jamie, then I'll say, Chris, that you need your arm. Get it. We've game, utuje. Breathe. And then in, some. And out. Then we'll be some. Would you go some? Keep going. You never move. Get him, which I'm not to English. Oh, yeah, now you to the English. If you're not going to have a call. Session, my dear, I'm taking a move. Now, my rich and go across the Kunjarama. Nyagasani aguhe uburame nzagushimishe iteka ndagukunda mamashe ibyo mamashema mamashe ariko bamwita mamashema nyine yitwa mamashema nuko baravuze ndagukunda mamashe bijye kumamagara amagara ngo ikise mamashe mamashe imunsi se yagwamagaye iya mamagaye ananyadikira na message arimo nibintu by'imitima Mama Chiresis. Eh? Ichiri Jishibi Shiruko, Mama Chiresi Butavuz. Kandi nawe yanyandikiye ibintu byiza cyane rampostinga ariko ntimwabimenye. Ndaza kureba sha abantu bari repostinze bose. Ntiwabimenya, ntiwamumenya. Nta kibazo, ndagenda mbareba ndebe ibyo ari byo. Ubwo yabi repostinze twabibona gute yabishyize kuri stati se bisanzwe. Ntimwabimenya yewe. Uvugisha ukuri Shema? Ngaho genda ujye gushakisha rero kuri Instagram se cyangwa kuri WhatsApp. IG. Makirezi. Nawe se yakubwiye ngo iki? Ntabwo nabibabwira. Next question. Ikindi kibazo. Niki kintu gituma ukunda mama wawe? Niki kintu wibuka cyane mwanyuranyemo uzi ubwenge kigatuma ukunda mama wawe? Amashyamba urayazi? Warwaye amashyamba hano? Hari ibintu nyine turabana byajyaga bitera nyine umwana bavuga ngo wamuseka nawe ukabirwara rero nigize kubirwara ari mu ijoro urumva ntabwo nyine namenye ukuntu ndi kubabara nkanguka ndimo kurira icyo nibuka cyo nari mutoye ahita aza kundeba mu cyumba araza nyine ahita aryama iruhande rwanjye afata hano ntabwo yigize asenga yarafashaho gutyo gusa ndasinzira mu gitondo mbyutse ndamubura ariko nyine ukuntu nari ndi kubabara agifataho ntabyo yarigeze yongera kumva nakangutse nyine mu gitondo atagiye yari yagiye ntabwo ari uguhaga mani byararyanaga ariko yafasheho numva biroroshye wari kugenda mu muhanda ukisiga amakara ukagenda abantu bakajya baguseka bakayarwa rugatawake ibyo bintu ntabwo bibiri bivengeramo ntabwo bikora wumve ko na n'ubu ngubu niwe wari kwitetesha nta muntu ujya upfa kunkora muntu gutya hano yarahagukoze ubwo niwe wenyine nyine gutyo yahakoze na n'ubu ngubu ndacyabyumva gutya nganuko shema ugira ngufashe gutya ngo none gutya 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 uko kuntu nyine yaje akafata gutya asinzira naho ngo ntago nyambyibagirwa icyo kintu gituma umukunda cyane ibiye Nije kintu gituma umukunda cyane. Icyo ni icyambere. Cya kabiri. Icya kabiri esha. Aranyitangira pe cyane. Ajyana gwa amafaranga. N'amafaranga arayama. None ikibazo cya Shema. Niba muhaye 100,000, Shema muhaye 100,000. Ababizi ko azamukuraho 400. Si byo se. Siko Shema, siko bigenze. Ngo ni induhaye indi 100,000. Wowe muhaye 100,000. Uba ugomba kugaruza 400. Nuko agomba kuzayama nyine ari nka 400 agati ndayamwaye ntacyo ariko ubwo nyine nawe azabyishyura none se ni bibi Shema uramwica uramwiba cyane kandi yarakuruhiye ubizi ababyeyi bagira imbuto mani bagira umugisha urumva iyo umuhaye nk'ibihumbi nk'icumi ukabaza uko nyine uba wabyigwa mu bivanye nyine ahantu hakomeye cyangwa nyine kukabaza uko umwana wiwe yavunitse urumva ntabwo ushobora kuyamuhereza ngo azamupfire ubusa niki kintu mama wajya kubwira se utajya wibaye nyine kigukomeza iteka naye amagambo nyine utekereza ukumva ukavuga ngo mfite mama wanjye reka yikondere inyama gusa guca bugufi gica bugufi kudaca bugufi yezu mwiza shaka mpinganze wamubeshyeye mpinganze nuko nuwe rero nk'umubita ni uguca bugufi nyine
abandi babavuna amaguru bakabajyana mu bitaro kashema ke bakancuka shema ujye uca bugufi ngiye kujya mbikurishisha nujya ko ngubita ngo uca bugufi oya guca bugufi ntagaruka nkuko yambwiye ahubwo kumenya guhura n'umuntu runaka uka ibyo yagukorera byose cyangwa se uko ubanye nawe ukagerageza kumucira nyine bugufi muri situasiza arizo zose nuko nguko ibyo ngibyo byurabikora da mama shema byumvura bikorera umwana mwiza uca bugufi ariko nago yavuze ngo sinkarwana hehe arakubwira ngo ujyurwana se Ngo ni yace ugufi uyu munsi. Nabye dutinga nkabikuramo. None se ni iki kintu? Ndase kubuza mama zora. Azete ni ibibazo. Ari se njye mbaza abandi utadaheba. Mwe na kintu mfite cyo kumwana mama mubaze. Okay. Shema ni iki kintu? Ndase kuri kundi. Muteza amatwi mushikiwa. Ni iki kintu mama wawe wamwigiye kurenza ikindi kintu cyose kutagira stress ntabwo kuvuga kutagira stress ngo wagize stress kondisiyo iyo ari yose y'ubuzima ariko umuntu ahura n'ikibazo mu buzima ukabona nyine yayaze afite phone ruguru urumva ukabona nyine ntabwo panike ugira nta stress ushobora kwitera wowe kandi iyo atera stress utera uzayimwishyura pasi ni ubizi pasi we pasi sinzi nyirayo Samantha wamuteye stress kuri baby gender aravuga ni shema cyane yateguraga akantu hano ushema ko gafata kukajyana nkare ngo niko nabonaga ari byiza ariko muri kumbeshyera wowe noneho abantu bose nayo uhuye n'umuntu yagize stress making ashobora ko yikubye kabiri ndamuseka niko biba bigomba kugenda ariko abantu rero batakuzi mu buzima busanzwe utera stress nta mutima mubi ushaka gucokoza abantu gusa nyine ukamwereka ko ibyo bintu ni ibintu biba bisanzwe oya uzarebe ntabwo nshobora kugutera stress nzi ko icyo kintu uri guteramo stress ntagifite umuti ntagifite igisubizo uricecekera ndicecekera ibintu nafitemo igisubizo oya shema ari nubwo usanga umuntu yitonze ukamutera stress ahubwo oya hari igihe umuntu aba yitonze afite ibitekerezo bibi none se shema ikibazo cy'amatsiko sebya uri kumva ese ko warakaye ni ukubera ko ndi kukubaza ibibazo byinshi uri kumbaza ibibazo byinshi pe ngaho mbwira ndi kukubaza kuri mama gusa n'ibindi abajambo bakubwira ngo iki ntabwo babizi baza oya barabizi bakubwira ngo iki turakoze grand frère ngira ushaka umugore ibyo ntabwo barimbwira bakubwira ngo iki kanze ndeye mesaje Iyo jambo ubwa mbere mbonye abavandimwe bandikirana ama mesaje ya danje ari abasore bombi uzi ijambo mu mesaje nyandikira uzi ko anyohereza na rilizi nka twa turilizi ubona turimo akantu ngo ko guhasoringa ngo uzagafata agahita akanyohereza akambwira ati bro mfite birakomeye ariko ndabizi neza kuzagafata nako noze ikintu mutazi rero shema uyu munsi yasohoye filime iya ahubwo ibyo ngibyo sibyo banza usomere ijambo rya anniversaire reka turabivuga nyuma iki banza usomere ijambo rya filime turavuganye yewe narakaye urakazwa n'iki nizo warakajwe n'iki ijambo rya jambo ariko aga ni ijambo ryahindura ubuzima bwawe ubwo nta kintu ryagufasha muri ubu buzima wabimenye nta sha niba ukeneye motivation ntuzaza kuyishakira muri famiye yacu yikubita ahubwo ubwo wayiteje niba wayihaye yabanje anyohereza akantu k'akarira urumva ubuse nk'abahe mu karebe kuba inkweto shema
sinkumva inkweto kubera iki ahubwo zirandambiye ndasekuye amahoro ibyo bintu uri kurya nta na kimwe n'ijyamo usibye inyama gusa bo aho umuceri n'amafiriti wapi Just a tantra. You and I, we are soon white. You're going to like you. No matter what, trust me. Then is over. Yeah, brother. Oh. Okay. You have fun. You have a little message I found it. Message I was a happy birthday to the coolest brother. Coolest? Cool. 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 To the coolest brother. Rumva? Go to the coolest brother in the world. Oh. Happy birthday, big blood. Setu. Zimamba bayan de setu the coolest brother. Nyine ntabwo hari ukuntu umuntu ababana n'umuntu urumva abana n'umuvandimwe wawe ugasanga umuvandimwe wawe wamugize nk'umukozi wawe wamugize nk'akantu kakabwa kawe urumva cyangwa se ukajya umusuzugura ibintu n'ibyo ngibyo kubera ko umuruta cyangwa se kubera ko ari wowe ukora nyine wenyine urumva ugasanga nyine umusuzugura cyangwa yaba yagiye nk'ahantu runaka wowe ugeze mu rugo mbere ugatangira nyine kumubwira ati jutaha mba nago ibintu nk'ibyo ngibyo nyine abantu nyine bavindi muri abantu iyo abantu bameze nka Josette bafite ishaza urumva nyine ari ukuvuza ishaza nkahita nibuka mu mashaza nyine ugasanga mana umuntu ugasanga nyine umuntu umuvinda imwe ariko nyine uramuzirika cyane nyine umubanira nabo kandi nyine ugomba kujuwa role ebyiri hamwe nyine ukaba umeze nka papa we ahandi nk'umuntu umuvinda imwe mukuru we ahandi ukaba umeze nk'umuntu w'umujama wiwe nyine ibyo bintu byose nyine ukabibaransa bitewe na situasiyo mugezemo niyo mpamvu rero ibyo kunywa n'ibyo kurya mujye musaba umugisha mani baho umugisha amen mwicyo kunywa ariko ari ibyo ngibyo mva mubwire ni hehe ugera muri situasiyo ukaba papa we n'aba papa we nk'iyo yakoze ibintu mbona ko bishobora kumugiraho ingaruka mu buzima kuba mukuru byakwicishije kishema sa gihorere iyo ngingo yireke shaka ibindi tuvugaraho ni iki kintu kuba ufite mama wawe uvuga ngo wabwira imana ngo imana ishimwe ko wampaye mama kuko namenye iki icya mbere kuva najya muri ghetto nta mukozi ndashaka urumva kandi turitekera tukanikorera n'amasuku ibintu byose nyine mama yatwigishije imirimo yose ibaho muri kondisiyo izo arizo zose ushobora kugeramo bikaba ngombwa ko ari wowe wenyine ugomba gusavayivinga ibyo bintu yarabitwigishije waba ufite amafaranga waba utayafite urumva waba urwaye waba utarwaye nyine yatwigishije buri kintu cyose gishoboka cy'uburyo ushobora kwiyitaho ugasavayivinga jire se yakubwira iki jire ntakibwira yambwiye jire ni jire ntabwo ibyo bintu babizi waba usanga atazi ko bageze na aniveriseri oya babizi ariko nta kintu biba bimureba jire ntabwo avuga ntabwo akunda kuvuga ntabwo jire akunda kuvuga jire umukundi gusa jire we aguha risipegiti nyina arareba ibintu akarikoganayizinga ko nyina akabirikoganayizinga akaguha risipegiti ngahumva ninde umuhoza ntambara buhari nasamaza gusa
Happy birthday, my brother. My cousin brother. Merci beaucoup. Mugenga, happy birthday too. Oh yeah, ubu nabimenye uko basubiza. Nuko, eh ngo jure. Jure iki se? Sinabikubwiye se? A nyine arekonesa ibintu awe ndakicoshe. Nagakunda kuvuga. Oya, nabwo akunda kuvuga. Jure umukundire cye. Mukundira ko ari serie, ari strict. Niba avuze ngo oya ni oya. Oya ni oya. Niba ari yego ni yego. Niba avuze ngo tuzajya kureba uyu muntu avati yego ubwo nibyo. Niba avuze iki ndagikora ubwo aragikora. Yavuze sinyikora ntabwo ndi bugikore. Strict kabisa. Nta bintu byo kunegosiya ngo urumva ibi ngibi. Ntabyagiye. Jamu mukondere se hesa se yapo. Nyine arumvikana tu. Muranegosiye ibintu byose muka. N'ibintu by'amafuti nyine. Trumvikana tukavuga tuti yanga umupango reka tubugire gutya. Ubwo ni uri kurenza kurenza murumuna. Ese ni Jire na Jambo mukuru ni Jambo. Ni Jire? Mukuru ni Jire. Nari nzi ko ari Jambo. Numvaga Jambo ariwe mukurikirana. Jire amfite impamvu tudahuza nuko turutanwamo umwaka umwe. Kandi hari abantu benshi bava inda imwe iyo harimo nk'akanyonyoranyo k'umwaka umwe. Mahora museremo ukuntu. Naramwe live mwagezeho ntimuserera ubwo nta bintu byinshi mwamufite kuvugana. Kubera nyine ukuntu mama yatureze na papa. Batureze nyine buri muntu kumenya nyine ibintu byiwe, inshingano ziwe ariko bifitiye umumaro ubumwe nyine bwanyu hagati yanyu. Kubera nyine iyo abantu nyine baba mu nzu imwe badahuje biragorana kugira ngo nyine batere imbere cyangwa se n'umuryango utere imbere nyine. Rero buri muntu nyine amenya utuntu twe ariko dufitiye inyungu ubumwe bwanyu aho ngaho. Mama tuzamuta. Nsite aho tuzamutera muri turashimiye mama Shema wakureze neza. N'abavandimwe batuma bakumva bakagushyigikira nibatubaza ariko mbivuge bajya baguhamagara kugira ngo Shema urashaka kurya iki ngo bamutekere. None se sibyo ngo yose ntabwo ujya ubyumva nyine njye ntabwo njya mbimenyera ukuntu baba banyine bameze. N'abavandimwe turamushimira mama Shema ko yareze neza ari Jambo na Jire ninde uzi guteka Jambo wowe kubaza ukanasubiza. Jambo azi guteka inyama. Jire azi guteka ubugari n'akawunga. Ibintu bikomeye, guteka ibintu nyine bikomeye. Jire azi kubiteka. Wowe uzi guteka igitoki? Igitoki, imboga y'ubwoko ubwo ari bwo bwose n'inyama. N'amazi yo kunywa. Uracyateka amazi yo kunywa? Ubu ngubu narakuze, ngo nsigaye nywa ya robine. Shema najya nywa jibu. Dushimiye cyane mama Shema wareze neza, akarera Shema neza, akamuha uburere buhagije. Turamumushimiriye ko ni umwana mwiza cyane, aca bugufi, arihangana, agira ubumuntu bwinshi cyane. Agira n'urukundo. Agira urukundo gute? Ugira urukundo nyine nta muntu yanumva. Yakesa arayimaze, n'abantu. Koko. Nyesa nyerekane. Nyerekane. Mumaje kunywa amazingahe mpinganze. Izi seri zigahe ntitwari turi hano. Izo mwanyweye mbere se. Koko muyizanye ituzuye. Iyi kese muyizanye ituzuye. Hari mvuzemo tune niwe watwinywere. Nanyweye kamwe konyine. Utundi dutatu turi. Nuko mushasheke. Ubwo nadusize muri firigo sinaharebye. Cyakora uzi gutera uruka. Urarumva turamushimiye. Shema ni umuhungu mwiza ugira ikinyabupfura, wihangana, ugira urukundo, utagira stress na busa. Sindamwumva afite
ubwango n'abandi ntabwo ajya agira negativite nta muntu arumva baba bapfuye ubusa kandi azi ubwenge Imana iguha umugisha mwinshi iguha amafaranga menshi cyane shema menshi kabisa ayo ngaho nizere udizavinga ibintu birenze bya hatari birimo amafaranga ariko noneho rero filime vuga filime neza amafaranga nyine adizavinga ibintu birenze na filime irimo ikarebwa cyane mugende Imana rero haruzina rwanane biriya bireke bajye kwihecanuza ngiye impamvu nyine impamvu nakoze iriya filime ntabwo najyaga ndyama nyine ngo nsinzire subizi ko nkunda kureba filime cyane se nanjye nandeba filime nkagira utuzu tw'udutekerezo urumva bavuga nti ngiye gushaka nanjye nyine akantu nkora urumva niyo nakora n'utu episode nka dutanu tukaba turi kunoza turi kuri platform runaka ariko mvuga ni turatuntu ni ngiye wadukreatinze n'ibitekerezo byanjye n'amaboko yanjye nka tugumisha hariya turayipininga sibyo so birangije rero ndabitekereza shema nakujya wiburisha birangije rero ndabitekereza nshaka abantu baramfasha urumva ndavuga nti ningera umunsi wo kuri anniversary yanjye ndashaka byibuze kuzagera gute kuzayisohora ubundi ntabwo nkunda ibintu by'amaniveriseri ntabwo mbikunda iyo aniveriseri yanjye yageze mba numva natanga kurenza ukuntu abantu bampa ntamo rero ndaza kugutamo urashaka iki amandazi yawe umva wihangana nyine mba numva natanga ibintu byinshi cyane kurenza iby'abantu bo bampereza ariko kubera ko ibingibi byo nari mbimaranye igihe ndavana noneho reka nze kugira gute kugira akantu mpereza abantu bagire gute baze kuba bareba turagapining ego iminsi iri imbere bwazasohoka izindi epizode wasohoye epizode imwe trailer ego turagapininga bakore subscribe bajya ariko ni kaba keza abantu bakagakunda uzajya ugakora buri gihe nuko ukabishisha inzara n'inyota babwire bagende gake ngaho bibwire rero bambaye mikoro biriya bintu mani bisaba amafaranga kandi menshi cyane nyine none se bazabireba mutabona amafaranga urumva ariko nyine aba Joe Twins urumva n'abandi bantu b'inshuti zanjye niyo bajyaho bakareba gusa bagakandaho nyine bakareba gusa ntaribe bajyaho barebe ibitekerezo ukuntu bimeze ni noza zizajya ziba zibanda ku buzima busanzwe bwa buri munsi bw'urubyiruko urumva kubera abantu benshi nziranye nabo ni urubyiruko bazajya bajyaho barebe ntaribe abajoteze ko bagukunda Imana iguhe umugisha rero uri inshuti nziza umuvandimwe mwiza nta muntu wakwinubira kubana nawe nyine ugira ubumuntu pe ku rwego mudashobora kumva njye nzabivuga rimwe nzagusebya munsebya mu bike turi kubipanga kugusebya kunsebya mu ki ujyanye n'ukuntu uri umuntu mwiza tukwandagaze sha tujya wigengesera kuko napfuye se itonde kare bw'umuntu bamuvuga ibintu byiwe byiza uri umuntu mwiza cyane cyane kabisa Imana iguha abantu bagukunda bakumva kandi iguha iterambere pe uzaguha na mama Kirezi mwiza kandi mama Kirezi ahari nyine nizakomeze mugire mwiza turagukunda ni mwiza pe turagukunda Shema nanjye ndabakunda ndagukunda kandi tukwifuriza iterambere kandi iriya filime njye sinzi impamvu nyibirivingiyemo nabonye kameze neza sibyo rata njye nakabonye mbere sinakabonye mbere mpinga warakampaye ntikafunguka ako ubundi reka mbabaze kuki mutishimira iterambere ryanjye uzi twakoze iki uzi ko muri mu bantu nabwiye umushinga wanjye bwa mbere na mbere avuga ati aba bantu ni abantu bange reka mbabwire umushinga mwarangiza amani mukanjya sine ni uko ntajya mbika inzika kwanza reka mpite mbagarukaho ni uko ntajya mbika inzika wowe ntabwo nawukoheje nkakohereza n'indirimbo sinakubwiye ngo akantu wanyereje kanze gufunguka
Shema ntabwo njyewe wayimpaye imashini nkashyiramo ekuteri nkayireba nkakubwira ngo ni sawa nkagwana ku materi. Shema sinayiguhaye? Nayo wampaye. Yezu bugiye. Twari turi kumwe. Muvuye kubyina monozo ku nkuru ya 30. Wambwiye ngo iki? Shema sinakarabye nica muri biro. Nabonye utabyitayeho. Yezu we, ni ntambaye nama ekuteri ngo nabyinnye ngo president ngo yaje. Shema rambeke. Shema tinye Imana nako ibyo bintu nari ndi kubivuga. Jebje byanarangye bye bigeze sa cyane z'ijoro gusa ibyo none kuba nyibivuga umva mubwire njye warakampaye Shema n'umunene wose nari mfite nkatega amatwi nkanagwa komantere nago byibuka nabyo busa ngareka tujye kuri nkinga nzira njye mbwira impamvu ubwira umushinga wanje warangiza ukawuca amazi twavuganye igihe kingana n'isaha n'igice kuri telefone ndi kugusobanurira urangije ngo megabyte 70 zakunaneye kuzifungura yego bikira mariya ese mbikore oya bizanamo bikira mariya Naragafunguye ndakubwira ngo Shema ko kakantu kari kafungutse nasanga na kintu kiri Shema ngiye kukwemeza Shema ndanamutinya nkanamwubaka kurya nanamupininga ngo iki Ese Shema tuzakugusura ryari Igihe icyo ari cyo cyose umva hari umuniga wanjye ubanyabugogo yampaye ihene umva sha ndajya kuza ari cyo cyose kwa reset Shema iki kirwanyaje ni igihe wari kubimbwira ko byanze gufunguka nagushyirira mu yindi format ntabyo wambwiye yego bikira mariya wabake nge nagize ngo nta data ufite huko indirimbo so kutayumvise indirimbo so naba ntabwo wowe bibi akoshema uratoranya kuki wamwumvisha indirimbo wenyine anyways total indirimbo yige mu kazi kabandi barice tongo noneho namubwiye ko nari ndi mu anniversaire yashema oya imana iguhe umugisha turagukunda cyane kandi nawe bose amen Imana ibahe umugisha ndabashimiye cyane urumva turacyagutamo we don't worry oya wow turacyagutamo wa mutante wanje uba Canada mubwire ngo ndamugarukiye urumva riri yari yaragukuye eh riri kuno yiri wari kunyoreza imitima kumbi yarambeshye ni ntatera mbere nyifuriza mureke twitahire bye mane go mugisha umunsi mwiza nakujeje nabahaye muzimu jeje jeje